Fúnkẹ́, Fúnkẹ́. Na game kube kita fighting, ariko kararyoshye mama. Aha turashize none. None se mama, mama, kabazo nanjye nkubaze, ndajya kuvoma murumuna wanjye ari aho ngaho. Eh? Murumuna Dore wawe? Eh. Murumuna wawe arateka, wowe ujya kuvoma, ariko kubera ko ari wowe mukuru, wowe urajyana ivomo. Mama, nawe ukuntu ukumvuriye. Hanyuma watware ka kandi ka 15. Ntacyo mama, ndabikora, ariko nawe uri kumvunisha. Ntari ndaje, ndajya kuvoma, ariko ntacyo. Kandi nsange mwamuteka. Ntari ibi byose ndabikora, ariko mama, nawe murumuna wanjye mu imirimo mikeya ukamvunisha, ariko nabi. Sawa, nsange mwasoje. Meri se yari ari mu biki? Ariko ubu wowe kutajya kuvoma? Numvaga muri kujujura, sinzi ibintu mwabivuze. Apostle, we hear. Yakomeje kuvoma, wanze kugenda, uri aho ngaho. Kuvoma se ndajya kuvoma ngiye gusiza hano ngaha? Reka Njye reka. yambwiye ngo nkorope ibyo kuvoma, ntabyambwiye. Yavuze ngo ibyo kuvoma, ngo kandi ngo uravoma kandi uburyo wigize nabi ngo hape. Niba yakubwiye ngo ukorope, reba nk'ukuntu iyi ngoma mu kanya naza dore tugiye kugira abashyitsi mu kanya, nibaza bagasanga hameze. Nize ko bambwiye ngo nkorope, ukaba utari kujya kufunguza n'amazi kandi bukoropeshe. Ibyo si bindeba, nitutajyana upfa kuba turi bwajyane. Nanjye noneho nanjye ndavuga ko waza kujya kuvoma kandi nibo bavuga ngo ujye kuvoma. Noneho ndakurega. Think say they want. Rero ndakupa n'amazi aha. Fata ijerekani tugende. Ndivoma none kamuha nkubaze, njye kuvoma enze nkorope wicaye none? Fata injerekani tugende. Nawe ndavuze ngo ntaho njya none nanjye. Noneho ibyo ngibyo ntabwo bindeba, kandi urajyana amajerekani abiri. Abiri mwikinire game, none ndebe ibintu muri buze mwumva, ibyo se ni ibi? Ukine noneho, ukine, ukine, ukine. Ntabwo ngiye njye kuvoma, ntabwo tujya kuvoma. Ntabwo tujyeyo, wijyane, uze uzane amazi nkorope. Yavuze ngo nkorope ndanateka. Nanjye turebe noneho Gahini, reka turebe niba ari bwazuke. Nanjye ntabwo njya, Meri naza adukubitira hamwe twese, kandi niwe mukuru, ndavuga ko ari we wananyuma. Apostle, we hear. Ntabwo njyayo. Nanjye noneho ubone ngiye. Ubireke noneho nanjye. Aha turashize none. Urambuza kwirira riteri. Ubyutse wikura ukujya ujye kuvoma aho. Nirwariye ariko. Ibyo byose ni ibi urakuntu tukagenda uwo ngo arwaye, byose ni ibi biba byirirwa. Buretse ubwo rutwe. Mvuze ngo ujya kuvoma, kandi ujye umenya ko mba nkuruta, ujye unyumve. Nyine uranduta, ariko nawe nanjye Jya ntabwo kuvoma, ngenda. uraza nze Ntabwo nkorope. ngenda tutajyana. Mwehe. Fata amajerekani tugende. Wajya ukamuboko ndi bukoro. Fata amajerekani tugenda abiri, kandi genda ufate amajerekani abiri tuze tugende. Genda, jyana ka cumi na agapipi. Ndavuze ngo nanjye ntaho ndi buryo. Fata injerekani tugende. Njye ndavuze ngo Mama ntaho ndi yarambwiye ngo buryo, njye ibyo ngenda bintu njye byo kuvomesha agapipi. Ni agapipi, ni akangaka. Urajyana gukara. Noneho turebe none. Ndetse kandi wakamwa wagakoresha iki? Nta mbaraga mfite. Wowe ni umuntu w'umugabo nk'uyu nguyu wagira amariteri ngo nta mbaraga afite. Dore ngaka mvomesha, ndagashyira ku mutwe gutya. Iyo mitete mama yagutetesha. Yagutetesha gute? Ninda kurusha kugutetesha? Umuntu w'umusaza Aragutetesha, n'ingofero ukagutetesha. ujyana gukara shi kamubwire. Nigendera ahubwo, ibyo ngibyo ntabwo bindeba, kandi njyewe ngiye kwivomera. Genda ko turakaza ko tugakoropesha none turagakoropesha sha yabagutetesha agahambira. Aha turashize none. Ese kuko wajyanye agakara? Ngiye mvuye kuvoma, ikindi mbaza ni iki? Imbesire angegera, urambaza. Yaba mama yakubwiye ngo ujye kuvoma, ukirirwa wica hano mu magemu, uri mu magemu wasaze. Njye ntegereje amazi. Ikintu cya mbere ngiye nshaka kumenya, uri umwana. Uri umwana mu rugo cyangwa niwe mukuru hano ngaha? Yewe, nakubwiye ati negeje amazi uzane kuroka, hari ikindi? Ibintu by'ibindi uri kumva ntabyo ndi kumva. Amazi yanjye aha ngaha arankarabya. Ndavuze ngo duteke, ubarashe atwatake ngo ntabwo twateka. Twataka iki se? Twataka iki? Kari wowe cyohejwe waho ngaho uri mu Tureba, mazu. tureba, Telefone tureba, yamutwaye. tureba. Mama Mama. Mana yanjye. Mama. mama Saje. Mama, reba, reba, mama, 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 reba, Ko reba. murimo gutongana byagenze? Mama, reba umuntu w'umugabo adakana avanye. Yewe, mvuye kuvoma. Murabizi ko ibikanu igihe bisigaye bijya mu iminsi, murabizi ko ibikanu bisigaye bijya mu iminsi. Mama, ariko njye nabigeni inyuma. Yirirwa hano mu matelefoni, amatelefoni ya mutwa mutima, nta kintu agikora, nta kintu Ase, mama. atumva. Mama, si Hanyuma Mugisha wowe, Mugisha wowe, amazi wazanye ari? Jewe ntabwo wasize uvuze ngo rope, navuze ngo yajye kuvoma aze mbone bukuru, none Mama, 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 iyo mitwe ntayigutekeho mu gihugu. Umusore w'imyaka Ariko Mubwire, mubwire. Ariko mama. Imyaka 10. Mama, uzi ko ari wowe utwica? Reba uyu muntu. Aya si amazi yawe. Aho kandi atari amazi. Mama, Aya si amazi. aya Oya, mazi ma- yagoye. Aya si amazi, aya si amazi. Ariko kamubaza. Oya, aya si amazi, amazi yacu. Mama, kabaze nkubaza, ayo mazi yawe Wowe ugomba yaguha? gufata injerekani. Mwese muceceke. Mama, uyu ntabwo Uyu nguyu ni umwana, uyu ni uruhinja rw'ejo bundi. Umwana tungana Njye ndacyari z'abagabo. n'umwana. Mama, Njye reba, ndacyari mama, n'umwana. mama. Njye ndacyari n'umwana. Umusore. Mama, reka nkubwire, njye ibintu ntabwo bishoboka. Njye nta kuntu wafata umuntu ngo umuteteshe umuhe uvuye akantu. kubakubita. Reka reka nkubwire, uhere kuri uyu nguyu watetesheje. Kuki wavuye kuvoma wowe ntuteke? Njye ndacyari n'umwana, umukuri kuri ibikanu byahagije Mama, kubera ibikanu twebwe uguteka, twikoreze hano ngaho. Wiriwe wicaye ugiye kujyana hano iyo telefone wirirwa. Mama, reka Iyo telefone y'imwake, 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 No, y'imwake. ntayo uzongera kubona. Mama, uneze byo muzongera gukina game bigenze gutya. Ngaho. Bigenze gutya. Genda uyibike muri valise. Ibyo si wowe. Musigare aho ngaho, nta muntu uri burya nijoro, nta n'uri burya. Afate amajerekani tujya kuvoma, fata iriya jerekani iri hariya. Mama, ariko uyu muntu wowe ntabwo dusubira kuvoma igihe ibintu ntabwo bishoboka. Ubwo ntibwajyana. Ubwo uri umwana, afata none kumwe ko wanakoga nawe kanwarinda, ariko ibyo kugufata ngo bakagutetesha njye ntabwo bizashoboka. Wabureka gatoya. Bivuze ngo tugende. Ugumye aho ngaho ndaje. Ko tugende, ko tugende. Ngiye kuba ngiye kuri toyi. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Uburyo uri kuza kweteta, ntabwo uruzi ko amazi yawe nise. Reba nanjye nahagereye amazi yabuze, nawe urahura aho ngaho. Abuze se bayavoma? Ukora se batashyizeho ingufu mbese? Ubu ngubu amazi turayakura. Reka dusubire mu rugo tujye kubwira ko mama. Nuze mama, turamubwira ibiki none? Amazi nasanga yabuze. tutavoma. Turavugira ko amazi yabuze, cyane cyane niba ari bwakubita. Amubita se ry'amazi nayajyanye. Urwo rutwe rwari rwo rutumva. Kandi ubu nubwo kandi we nzakuvuma. Umvura, ariko wowe wanshobora. Ubwo nusuzugura. Wanshobora, wowe wanshobora. Wabibonye, wabibonye. Kandi mama niwe yakuye. Naza no kukuregera mama. Mama niwe Naza yakuye. kukuregera mama. Mama, urabibona? Aha turashize none. Gaceceka, ntabwo mbabara. Ni ukuri mama, atanyitse, mbabarira, ni ukuri kw'Imana sibyo, mbabarira, ntabwo nzongera kumukubita. Ushobora n'akana keza bwisi, cecekera akana, kana iturize, cecekere, cecekere, ati ceceka, ceceka. Ariko tuzamuke mama, tumwe nyine amazi yabuze, tujye gusubira kuvoma, sibyo? Ati aca n'ubundi mama, amazi yabuze, tugende, amazi yabuze, tumubwiye ko amazi yabuze. Rero ntabwo yaturenganya, none twe yaturenganyije. Abantu bakundana, iyo guhora dushwanashwana ntabwo ari byo, sibyo? Twana se n'inkongi wankuru. Gusabye imbabazi. Reba uruntu wanteye hariya ku mugezi. Tujya gukundana. Umva rero ikintu. Nagusabye Umva imbabazi. nyine ikintu kimwe ngusaba, musaza wanjye. Wowe ugomba kumenya ko ndi muto wawe. Uri kumva? Ndi murumuna wawe. Ndi murumuna wawe. Ndabyemeye. Ndi murumuna wawe. Nawe ujye unyubaha wa mukuru wawe. Ujye unyogoshesha inkongi. Bana bameze Mama, wiwe neza. naho neza. Meze ute? Meze neza. Ariko uba wigize umuntu w'imbobo, reba ukuntu uba wigize. Imyenda yose mba narabaguriye. Tutaragera aho ngaho ku mvugo, reba nka mukuru wawe. Aho uzi igihe uri kumbaza. Rebera mukuru wawe. Bari kuvuga nyine ko nambaye. Reba, Reba, reba. nambaye. Yanze kuguha icyicaro ngo wicare kandi ari we mukuru. Muzajya mumenya no kubaha. Se nakagombye kwigiraho. Mama, njyewe ikintu maze kubona, umuntu ugirirwa atumbuje, twagera kuvoma yatumbuje. Ndumbuje se, ndumbuje? None se mwavomye? Mama, twavomye, ariko nyine twagiye kuri robine turayabura, ubwo byasabye ko tujya kuvoma mu gishanga, ariko twavomye. Ariko murateka? Twanatetse. Ibiryo birahari? Birahari rwose. None se ko mutangaburiye? Mama, ariko rero nawe. Ariko mwana wa mbere na mbere ndagushima, wabaye umwana mwiza, wisubiyemo. Rwose nisubiye rwose. Ikintu kinyereka ko wabaye, ikikwereka ko wabaye umwana mwiza, ngiye kuguhera. Sinakumeneye telefone kubera amakosa. Mama, warayimenye ngo ndi Kubera kagenda nasanze gendo. mufite amafuti mwanjye. Mama, nisiriye, ntabwo bizongera. Dore telefone nakuzaniye nshyashya. Mama, ntumbwe ko waguriye telefone. Nakuguriye inshyashya, dore uzajya kuri WhatsApp Niba ugana n'inshuti zawe. Mama, uzi ko inshuti zanjye zari zarambuze ibaba we, mama. Wagira ngo ujye kunzanira ibiki ko utanshimiye ngo? Ndetse mama, urakoze pe, urakoze, nawe wumva urakoze. None ko iki gicucu cyo kiba Kumwumva mama, uri kumwumva ko nari kunuka ngo ndi igicucu? Ariko jya ucisha make. Hari ikintu kibi nari Jya gukora. umenya ko uri umwana. Cyane cyane. Ntabwo mwana wawe, jya umenya ko uri imfura yawe. Yego, mama. Ejo bundi uzaba ujyanye mu kazi. Mama, kabisa njya no kukwarurira ibyo wirira. Nawe ugenda. Najya kukwarura wirira. Things say they want. Harubwo n'inzu yose. Apostle, we have. Telefone yanjye wowe. Watetse ibiryo biryoshye? Mama, reka njye nzi guteka. None se ibi ninde wabitetse? Njyewe hasi wowe, mama, ni wowe uzi guteka, Wowe wowe ukamubwira. nakubwiye ngo uzajya ujya kuvoma. Arabimenya. Kuvoma. Hanyuma mukuru wawe. Reba mukuru wawe, reba mukuru wawe. Uzi nkonje amonze mu kanya hariya kuri robine. Mama, ariko namusabye imbabazi ndetse mama rero. Uzi nkonje Ngaho amonze. muceceke, muceceke murebe. Aho kugira ngo umuntu akiremo, Uzi nkonje amonze, ariko oh, no ni nk'uko uri kubyumva wagira ngo ntabwo byemeye aho nkubise inkonje. Ariko nagusabye imbabazi. Ikakubise inkonje uguhora ihora ugahita rwica ngo mwaha ngaha. Twe twari twariye. Ngaho mukoremo. Murumuna enda ngutemike ku Reba hano mu Nahaze, nahaze, nabi. Ariko mama, mukuru wanjye isigaye, murumuna wanjye isigaye afunga n'umutwe. Akira. Kugira ngo ndabizi atari njyewe uguhaye ni wowe. Ntabwo bishaka. Cyangwa mama cyarananiye ariko mama. Uyu mutoya yandura. Kanjye kureba ko inka zariye, nazo ubu zirashonje. Nanjye reka ngende. Kanjye kuzireba. Kiriya gitwajya nica neza. Urahindutse.